Bakunzi ba filime nyarwanda, umva ko warebye nyinshi, none iyo twabazaniye ni agahebuzo. Ese mu by'ukuri koko guys, wabonye uburyo mama wa Ivi ari gushaka umwana we? Ese koko naza kumenya neza ko umwana we ari Aime n'ibintu yamubwiye, ese bizagenda gute? Icyo nshaka kugira ni ukugira ngo muyikurikirane, kugira ngo tumenye imva n'imvano y'ibi bintu ndetse n'aho bizarangira, nk'uko twabonye ahantu byatangiriye. Ese koko guys, ko mwabonye uburyo Nyirankotsa yashihuye Aime, amubwira ati: "Singushaka mu rugo rwanjye, taha ugende." Ati: "Niba udasanze kiriya gisaza, ngenda kwinginze ngo umvire mu rugo." Aime akamwumvira akagenda. Ese koko ahantu filime twayigarukirije, ko mwabonye ko Nyirankotsa yarabonye Aime, ese Aime araza kubigenza gute? Ese aramwemerera cyangwa se aramuhakanira? Andika igisubizo cyawe muri comment niba aramwemerera cyangwa aramuhakanira. Ugomba kwandika ukatubwira uburyo turabikoramo. Filime ni izanyu, nimwe twaziteguriye, niba rero mutagomba kudutenguha, tugomba kungurana ibitekerezo, mugakora subscribe, mugasharinga ndetse na comment. Ibyo ni iby'ingenzi cyane, nta kindi kiguzi tubatse. Mu icyo musabwa ni ukureba video mukazirangiza. Reka twikomereze. Buriya bajya bavuga ngo umwana wanzwe niwe ukura, kandi koko nanjye maze kubibona. Urabona uburyo Aime bamushihuraga, bamutuka, bariya bana bamuzira, banabimugaragariza, none dore batangiye kumwifuza batakimubona. Guys rero nawe, guys, niba uri umubyeyi ukaba uri kunyumva, ukaba ufite umwana utari uwawe, ndagira ngo nkumenyeshe ngo ujye umufata neza nk'abawe, kuko anytime hari igihe uzasanga ari uwo mwana ari umugisha wawe, ari umugisha ushaka kwibonera. None ngareba Nyirankotsa ahantu atuye urahazi, ntabwo yishoboye, ndetse afite amakesi menshi, ibyaha yakoze bamubikiye amabanga, ku buryo ngo bayamenye yafungwa burundu, imfunguzo bakajugunya. None mwabonye uburyo kubera ko yareze umwana, ubwo ndavuga uko kurera umwana, ababyeyi be niko babizi, bazi ko yamureze neza cyane muri make. Ese koko iriya nzu ya miliyoni 50 bazamugurira, cyangwa se ngo narenzeho, ese mubona azayitsindira? Hehe guys rero, reka ngaruke kuri kariya kantu nababwiye mu kanya. Niba ufite umwana utari uwawe, waramutoraguye cyangwa se byaragenze gute, mufashe, umukunde, unamukunde kuruta n'abawe, kuko anytime bizakunda. Guys rero, nanjye natoraguye umwana mufata neza, ariko ibyaje kungendekera narishimye cyane. Ukuntu byaje kugenda byaranshimishije cyane. Rero nawe mukunde, mukunde pe. Guys rero, iyi filime turaza kuyibaha mu kanya gato, mwitegure, mukore subscribe, sharinge, mwandike comment nyinshi cyane n'imitima myinshi cyane, muvuga ngo ni mwebwe. Ese koko guys, ni ibintu byinshi muri filime, tuzagenda tubimenya byose. Ese Bobo we n'uriya mugore wa Fande, ese byo bizarangira gute? Hehe, ese Kiramani ari we Alex, ese azakundana na Ivy? Ibyo nabyo turabitegereje kugira tubirebe neza. Ese Ivy koko azabana na Kiramani? Ese Aime we namara kuba umukire, namara kubonana n'iwabo, ese azasanga Alex? Ese uyu mugore we namenya ko Nyambo bamwibye arabigenza gute?